nanjye rwa rugo Imana irarumpa nari narabwiye Imana ati Imana umunsi wampaye indazi nkayirya ngenyine ntawe mpaye nta numpaye ngo ndumireho nkarya indazi nyifashije Imana nzagushima ninge ibiryo byo mu nkono ibi biryo byo mu nkono nkabirya nkabihaga ndatunzwe namabuye cyangwa ibinombore. Yes, ni gihurumwe Gospel TV niyo muri kumwe no nangaha uyu munsi nko bisanzwe tubazanira abatumirwa batandukanye turi kumwe no mubyeyi wacu agiye kutwibwira amazina yewe hanyuma tuganire turubirambuye. Yes, ashimwe nitwa Uwimana Clémence. Izina ryanjye niko nitwa hanyuma ndu nsengera ku itorero rya Rusayo paruwasi yacu ni Bugarama City. Ndu umubyeyi w'abana 15 barindwi barapfuye cyangwa se bitabye Imana abandi 8 ndabafite ndi nyina w'abahungu n'abakobwa nk'abanyirakuru w'abuzukuru Imana nishimwe cyane amina hanyuma rero Imana y'amahoro iduhana umugisha. Yego tujye kuganira mugiye kutuganiriza kubiki niki kiri ku mutima wawe none abadukurikiye uyu mwanya niki ugiye kubabwira uyu mwanya. Ikintu ushaka kubwira abantu kiri ku mutima wanjye ni imbaraga z'Imana no gukomera kwayo. Ubuhamya bwanjye niko bwitwa. Ni ubuhamya ngiye kubaganirizaho bwitwa imbaraga z'Imana no gukomera kwayo. Amina. Hanyuma iryo nishimwe ryitwa gutyo. Ubuhamya bwanjye bwitwa ngo nta kure hahari Imana yo mu ijuru itakura umuntu. Ndavuga gake rero kuri ubu buhamya. Hanyuma ibi byishimwe ryitwa imbaraga z'Imana no gukomera kwayo wenda Yesu nabishima kabyemera tuzabivugaho ku kindi gice cya kabiri. Yego. Hanyuma rero twatangira mu katubwira ni gute ntakure haba Imana itakura umuntu. Yesu ashimwe. Ndumva rero nabanza ngashyiraho indirimbo hanyuma iyi ndirimbo nayirangiza tukabona kuvuga uburyo ntakure hahari nkababwira ku buhamya uburyo ntakure hahari Imana yo mu ijuru itakura umuntu. Hanyuma ninjya mu rwego rwo kurangiza nenda kugera ku musozo hari ubutumwa Imana yampaye ngomba kugeza ku bantu bose babakozi b'Imana banteze amatwi. Urwani ntambara nziza Kristo ni imbaraga zawe fata ubugingo aguhaye ngo buguheshe ibyishimo fata ubugingo aguhaye ngo buguheshe ibyishimo usiganirwaho Yesu yicaye gutegereje niwe nzira kandi niwe bihembo byo kurushanwa niwe nzira kandi niwe bihembo byo kurushanwa wabujijwe kwiganyira wizere gusa ubuntu bwe uzabona urukundo rwe kwarirwo rukubeshaho uzabona urukundo rwe kwarirwo rukubeshaho nutinye we gucogora ndahinduka aragukunda Yesu ni byose umufite ntacyo wabasha gukena Yesu ni byose umufite ntacyo wabasha gukena. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Mana ishimwe cyane. Tugiye kuganira ku buhamya bwitwa ngo ntakure hahari Imana yo mu ijuru itakura umuntu ariko mbere yuko tuganira ndabanza nsome ijambo riri hano mu butumwa bwiza bwa Matayo. Hanyuma wowe uri kunyumva umwuka wera agufashe kubyumva. Iri jambo riravuga ngo ni mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko rwanditswe na Matayo igice cyaho cya 5 umurongo waho wa 11 turawusoma wonyine. Haravuga ngo namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshyera ibibi byinshi
babampora imana y'amahoro ibafashe kubyumva murumva neza yuko umuntu uhirwa n'umuntu wahuye n'ibibazo n'umuntu wahuye n'ibigeragezo n'umuntu wahuye n'intambara n'umuntu wahuye n'amakuba ariko akanesha kwihangana ni kimwe no kunesha ni ikindi iri jambo riratubwiye ngo namwe muzahirwa ubwo abantu bazabanga bakababeshyera ibibi byinshi mudakora ngo muzishime munezerwe imana y'amahoro ibafasha kumvira ijambo ry'imana hanyuma wowe rero uri kunyumva umwuka wera naguhe kwishima bene so nibakwanga bakakugabaho ibitero bakagufataho ijambo bakakwitiranya uzishime unezerwe kuko ingororano zawe azaba ari nyinshi mu gihugu cyo mu ijuru imana y'amahoro nikugirire neza yesu ashimwe hanyuma ubu buhamya bwanjye bwitwa ngo ntakure hahari imana itakura umuntu ngewe ndi umubyeyi ufite imyaka 45 hanyuma ngewe navutse nk'uko abandi bana bavuka ariko biba ngombwa ko ngiye papa ntawe nzi mama aza gucyurwa n'umugabo w'umwarimu wigisha mu ishuri ry'ubwenge uyu mugabo ageze mu rugo abwira mama ati ngewe rero nubwo nje kugucyura ariko ntabwo abana baroyizi papa yitwaga nzamwitaro yizi abana baroyizi sinkeneye kuzabaha ku kintu kivuye mu maboko yanjye mama arabyumva kubera ko imana yashimye ko nyine tujya mu ishuri twigishwa n'ababyeyi reka nkubwire mwene data ishuri imana nikubwira ngo uzaca mu ishuri ntabwo uzigishwa n'umuntu uri kure uzigishwa n'uyu muntu mwicarana muri korali uzigishwa n'uyu muntu mubana muri nyobozi niwe uzajya usunika ikigeragezo cyawe bukira bugacya hanyuma ngewe umwarimu wanjye imana yashimye ko anyinjiza mu ishuri yari mama wantwise amezi 9 akanyonsa akancutsa ariko biba ngombwa ko uyu mugabo umucyuye papa amaze gupfa ariwe uri buze kutwinjiza mu kigeragezo mama yaratubyukeje ari mu gitondo biba ngombwa ko amubwira ati ngewe nimba ushaka ko tubana aba bana bose baroyizi bahakato mama yaraduhamagaye mu gitondo ati nimubyuke mutaratawanyikira muri business zanyu twicara twese turambije twari abakobwa gusa umuhungu twari dufite yari umwe ariko nawe yarapfuye hanyuma mama aratubwira aratubaza ati muri mwebwe hari uwo nyonsa terekada ati muri mwebwe hari utegereje kumera amahemba terekada ati rero ikintu ushaka kubabwira nuko uhereye none ukageza iteka ryose ubu mugiye kuza mwikoca mwirwariza ku buzima mukirwariza ubwo mama yahise yinjira mu cyumba azana udusafuriya tubiri tutarimo amazi tutarimo ifu tutarimo n'intete y'igishyimbo abiziduha gutyo aratubwira ati rero singiye gusenya urugo rwanjye kubera mwebwe buri muntu wese nagende yikoce ku mibereho ye twasengaga imana twaririmbiraga imana twari abaririmbyi njye nakiraga kiza mfite imyaka 7 ubu mfite 45 maze imyaka 39 mu gakiza ariko iyo maze mwivuga butumwa ni imyaka 5 mama yaraturetse aduha izo nkono turateka igihe cyagera twabibura tukarya amabuye tukarya ibyondo twarangiza tukajya ku kagezi kitwa gisesero tukajya kurenzaho amazi tukaryama ariko tukarenga tugasenga imana mu bigeragezo byacu twarasenze mu bibazo byacu twarasenze mu gihe turi gusenga imana ikatuvugaho ujye ubwira imana ati imana mvugaho imana nikuvugaho izarinda icyo yavuze tukajya gusenga twaburaye tukajya gusenga twabwiriwe tukajya gusenga twambaye nabi tukajya gusenga dushonje ariko imana yo mu ijuru ikatuvugaho bukeye imana irambwira ati mwana wanjye ngewe nzakugirira neza nzakuzamura nkwicazanye n'abakomeye iryo jambo imana iraririnda kugeza n'uyu mwanya ndashima yesu kuba nkiri mu gakiza imana yo mu ijuru yabigizemo uruhare igihe cyarageze bakuru banjye bajya gushaka hanyuma uyu mugabo yabwiye mama tumva rero papa yapfuye amusigiye inda uyu mwana uvutsemo ngewe ninjye uzamwonsa igihe mvuze umwana yakonka igihe umubyeyi amaze kuretesha uyu mugabo akamubwira ati mukureho ibiryo byanjye nahashya areke nukutuzamo timukureho mubigabo agakambya impanga hanyuma mama akamukura ku ibere uyu mwana agize umwaka n'amezi 2 biba ngombwa ko mama mucutsa kuko niko umugabo wari wamucyuye yaramubwiye uyu mwana muduha tudafite ibiryo uyu mwana muduha tudafite icyo guteka uyu mwana muduha ari ibibazo ariko ndashima yesu ko uyu mwana yakuze na wabyaye 5
ubwo rero ubuzima bwarakomeje biba ngombwa ko Imana ituvuga hingo bakuru banje bose barashaka hanyuma nange ngerwaho ku myaka yange yo gushaka urugo njya gusenga ahantu bita muri nyirarujyo ngeze muri nyirarujyo umubyeyi umwe anyanyegera ari guhanurira abandi ngewe ngeze harambwira ati ngewe nzakugirira neza nzagukomereza amaboko nzakwibagiza umubabaro nzakugaburira nzakugirira neza ngenda ngendanye ijambo kandi ndashima Yesu ko hagejeje abisohoza hanyuma rero ubwo nanjye natahanye iryo sezerano ndaririndira ndaririndira umva muntu w'Imana n'ukuri Imana nimba hari icyo yakubwiye wireba ngo biratinze wireba ngo birarambiranye uwiteka icyo yavuze ntiyakora ikosa ryo kukubeshyera mu isezerano Imana yarabikoze amen hanyuma nanjye naje gusubira n'ubundi mwiryo buye kuko niryo ryari hafi yo mu rugo nicaye mu mbono itaburo itambutse imbere yanjye yanditse ngo ngiye kuguha urugo ariko rwitwa kwihanganira ibikugerageza igihe cyarageze Imana inkorera ubukwe yari yarambwiye ngo izakoresha ibiti n'amabuye hanyuma ibiti n'amabuye si igiti bavuga ahubwo n'umuntu utakagombye kukugirira neza Imana ikamukoresha akagukorera ibyo utagambiriraga nanjye Imana yakoresheje data wacu kugira ngo inkorere ubukwe data wacu sinahageraga ngo nsanga ari kurya abe yanansukira n'amazi twarahageraga katubwira ngo umva nyoko yarababyaye ntago nimba yarabananiwe ntago yababyaye ngo mbareri hanyuma tugataha n'inzara ariko tugakomeza tugakorera Imana igihe cyarageze rero biba ngombwa ko nanjye Imana impurugo uru rugo ndugezemo nago nsanga n'ishuri turi ku ijambo rivuga ngo ntakure hahari turi ku izina ryitwa ngo ntakure hahari Imana itakura umuntu turi ku izina ry'ubuhamya ryitwa ngo ntakure hahari Imana itakura umuntu ndashaka kukubwira uburyo ntakure hahari Imana itakura umuntu ngeze mu rugo ubwo ngewe nashingiwe kuva navuka ntarambara ku nkweto hanyuma uyu data wacu yagiye mu isoko kuko kuva naba ntari bwambare ku nkweto angurira inkweto zitwa ngo undamukiriza abo muri saro nambaye ryashyana inkweto azigura ari nini cyane kuko ntari bwambare ku nkweto nashyira mu kuguru inkweto zikantuka ariko Imana isohoza icyo yavuze ititaye ko ubuzima tubayemo cyangwa ishuri Imana izakugirira neza ititaye aho uvuka cyangwa aho uturuka gihe cyarageze nanjye rwa rugo Imana irarumpa nari narabwiye Imana ati Imana umunsi wampaye indazi nkayirya njyenyine ntawe mpaye nta numpaye ngo andumireho nkarya indazi nyifashije Imana nzagushima ninjye ibiryo byo mu nkono ibi biryo byo mu nkono nkabirya nkabihaga ndatunzwe n'amabuye cyangwa ibinombore Imana nanjye nkarya ku biryo byo mu nkono Imana nanjye nzagushima mama yaryaga imuceri mama karya inyama mama karya amafiriti turi kumureba mu kanwa igihe kigeze ava mu rugo iwacu aho papa yadusize ajya gukodesha ahantu bita ku gashara akavuga ati ntabwo ndaza ndya bandeba mu kanwa ariko Yesu ni umugabo w'intwari abantu nibaguta Imana izagutora abantu nibakuvaho Imana izakwiyegereza kuko ni inshuti y'abatagira shinge na rugero ndi umugabo wo kubihamya igihe cyarageze rero ngeze mu rugo ngera mu rugo rwose yandazi nasabaga Imana njya mu isoko bwa mbere ndi umugeni nahitiye mu isoko ry'indazi mfata iyo ndazi ndayirya nge numva ndayirya mbwira Imana ati Imana urakoze kuko icyifuzo naguhaye iki cyifuzo cy'irindazi nagihaye Imana ndi umukobwa iyimpa ndi umugeni nawe nugera mu kibazo ujye wihangana utitaye ngo ndugire ngo uwo mwanya kizahita kiza ahubwo nugera mu kibazo ujye wihangana nasabye Imana indazi icyo gihe yaguraga nka vende mu by'ukuri nyisaba ndi umukobwa iyimpa ndi umugore ndi mu rugo rwanjye uru rugo ndugezemo nari ya firingi y'amezi atandatu gusa muri aya mezi atandatu nari ntwite inda mfite inda y'amezi atatu umutware wanjye namugeze hakijijwe aza kugwa dayimona mugosoramo ibintu byitwa urugo umugabo aragenda arashayisha aba mu kabari ibiryo by'akabari inzoga ibiryo byiwe akabari yo hirya umva nta kuvuga ngo urugo ndarugira wanamubwira ate se mu rugo bite ti ntarwo nageze mu urwo rugo iyi mvugo y'Imana cyangwa siri yerekwa nari nagize ndi umukobwa ndi mwibuye ivuga ngo ngiye kuguha urugo ariko rwitwa kwihanganira ibikugerageza ni ukuvuga ngo y'urwana n'umuntu uruzi umenya ngo ndakubita mu jisho cyangwa akunda ariko y'urwana n'ibyo utaruzi ni ukuvuga ngo urwana n'umuyaga ariko ngiye kuko Imana yari yabivuzeho narihanganye
umva umutware wanjye aragenda arashayisha abiyo hirya mu kabari hahandi umubwira urugo ntabyumve ariko ndihangana mbyara ubwa mbere mbyara ubwa kabiri mbyara ubwa gatatu noneho twari duturanye n'ingumba itabyara yitwaga Mariseline araza arambwira ati ariko mama baritazari ubu ngo bibintu burimo nge ntago mbyumva ubu kuye gufataga inzira ukajyana na gatari na w'umusazi mukaza mujya gutoragura intete z'ibishyimbo mu isoko hanyuma aba bana umwe yariraga rito undakarira siprano undakarira tenari umwe yafataga hepfo undagafata haruguru undagafata ibere akarira ntakirimo igihe kigeze biba ngombwa ko mfata inzira hari umusazi ubiwacu witwaga gatarina noneho yaratunzwe no gutoragura intete z'ibishyimbo mu muhanda biba ngombwa ko mfata icyemezo uyu musazi tukaza tugendana yatora intete y'igishyimbo hano nanjye ngatora intete y'igishyimbo hariyo yatora intete y'igishyimbo hano unanjye ngatora intete y'igishyimbo hariyo mu by'ukuri gukundwa n'uwiteka ntabwo byatuma umukristo atageragezwa nari umuririmbyi nkorera imana nsenga imana inyemera ariko ntabwo gukundwa n'imana byatuma utageragezwa kuko usomye mu gitabo cya yobu usanga yobu ngo yari umukiranutsi w'imana wirinda ibibi ariko muri iki gihugu cya wusi niwe satani yasabirije nawe nubona uri mu bibazo ukabona uri mu ntambara ukabona uri mu bigeragezo ntuzatekereze ko imana itakuzi ahubwo imana irakuzi burya umujura yibaho ubutunzi buri igihe cyarageze nkaza njya gusenga ariko ndi no ku uwo musozi bukeye imana irambwira ati ndaje ngukure ku uwo musozi mu gitondo natoraguraga intete z'ibishyimbo mu nzira abo dutambutse ati siwo disiwe tibujya mu kayinosaye nawe yarasaze ubwo ni ukuvuga ngo nabaga niziritseho ibishashi ndora intete mbebamo byagera mu masaha sita nkajya ahantu bita mu buhanga nkajya kuririmbira imimera umumera ni ukuvuga ngo ni ikijumba bakura hanyuma isuka ikihushije kikazamura imigozi hanyuma nkajya kuririmbira imimera nirirwaga mu mirimo y'abaturage ndirimbira imimera kugira ngo ndebe ko mbona icyo ngaburira abana banjye n'umutware reka mbabwire mwa babyeyi mwe umutware uko byagenda kose umutware ni umutware kubera ko yaba yahashye imana yabuhaye ubudahangarwa bwe yaba atahashye imana yamuhaye ubutware yageraga mu rugo yikubita mu gatuza yasinze cyane ati njyewe ndaje kandi ndi kuzi iwanjye ati njyewe nimpagera sinjye ndamena amaraso byasabaga ngo nitwararike kugeza ubwo ndibuze kubona icyo umutware wanjye ndibuze gushyira ku isahani nkabona n'icyo mpa abantu namaze igihe kinini njya nk'imbata njya nk'ingurube nasonga ubugari ngashyiramo agasosi ngafata ikiyiko ngaharuza mwene bya bintu bajya baha imbata njyewe akaba ari ibyo ndya ariko nkubaha imana mu bibazo byanjye nkubaha imana hanyuma iyo nageraga ku iki kijumba rero cyitwa umumera nahitaga ndirimba iyo nabaga nakibuze kuko ari cyo nashyiraga ku isahani y'umutware nicyo cyabaga ari kinini ahandi abana mwene ya mizi bakura ku bijumba niyo nayoraga akaba ariyo njya gutekera abana iyo naburaga iki kijumba rero cyitwa umumera hari akaririmbo nari narahimbye kavuga ngo mana we wampaye umumera narindi mu buzima buriza narindi mu buzima bubabaje nabagaho mu buzima bw'ishuri ariko ryari ishuri ryanjye imana yari yarambwiye ko izari nkuramo bukeye njya gusenga ahantu bita muri murya imana y'amahoro irambwira ati ni ukuri nkugarutseho nzakugirira neza ndi umubyeyi watoye intete mu muhanda nabaga mu nzu y'amabati icumi hanyuma ariko imana iri kumbwira ati nzakubakira iyo nzu nayibanagamo n'abana banjye icumi aba bana yari akazu k'icyumba kimwe na saro ariko tukakabamo gutyo tukubaha imana n'abana banjye ni abakozi b'imana bamwe ni abaririmbyi ni abasekeriteri abandi ni abavisi b'amakorari ni ukuvuga ngo ndi umuryango munini kandi ndashima yesu ko njye n'inzu yanjye dukunda gukorera imana ubu buzima rero imana yaje kubunkuramo mbuvamo ubu gutya ndi umugabo wo guhamya ko imana yo mu ijuru igira neza ubu buzima bw'ubuhamya imana yabunkuyemo singitora intete singiririmbira imimera
si umva mana imana yangiriye neza ubu buzima imana yabunkuyemo nawe rero uri mu buzima nk'ubwo bwanje bw'imicango ihanganira igicuku tegereza igitondo inkoko yabika itabika amaherezo buzajya ku isaha yawe imana nawe izagutabara nk'uko yantabaye ndi umugabo wo guhamya ko Yesu atabara imana nishimwe hanyuma ubuhamya nababwiye ko bugira iri pagani n'iri Kristo ubwo ndangije ubuhamya bwitwa ngo ntakuri ntakuri hahari ngiye kwinjira ahantu havuga ngo itakura umuntu dose nabihutaho gatoya watubwire mu ncamake ko ni minota iri kutwirukankana ariko yego. Unahamiriza abantu ubukomera ku Imana yego Imana ishimwe hanyuma ubwo buzima rero bw'ubuhamya ubwo nabuvuyeho ngeze ku ndambwe yitwa ngo ntakure hari Imana itakura umuntu ngeze ku ishimwe rivuga ngo gukome imbaraga z'Imana no gukomera kwayo hanyuma rero ubu gutya tuvugana Imana yari yarambwiye ko izanyubakira nkiri mu buzima bw'ubuhamya. Ubu Imana yankuye mu nzu y'amabati 10, mfite inzu y'amabati 60. Imana ishimwe cyane. Imana yajyaga imbwira ko izangaburira, ubu yarangaburiye, ubu ndarya ngahaga, ndi mu nzu nziza, Imana yaranyambitse, najyaga njya gutira umuntu umwenda akambwira ati nta mwenda naguha kuko uyu mwenda uri kundira nuteze kuzawugura. Ariko ubu ngubu tuvugana, uyu mwenda nanjye yambwiriragaho gutyo. Imana yarawunyambitse, Imana y'amahoro nishimwe. Imana yajyaga imbwira ngo nzajya I Kigali, nkajya numva ntibishoboka, kuko ubuzima nabagamo ntibwanyemerera kujyaho I Kigali hanyuma igihe kimwe Imana ingirira neza ingarutse isaha yayo igeze biba ngombwa ko I Kigali bampamagara mu ivugabutumwa ngeze ahantu bita ku Budiki hari icyapa cyanditseho ngo Kigali Huye Karongi mbwira shofera ati nkuramo nageze I Kigali kuko kuva naba hose nari bwagera I Kigali nazaga numva nta ninyoni y'iwacu yari yarashinze ku giti cy'I Kigali byibuze ngo mbe mbizi haleluya ariko Imana ni umukozi w'umuhanga ngeze ku icyo cyapa mbwira shofera ati nkuramo kuko nageze I Kigali ahantu ndi kujya ni I Kigali kubera ko nari mbonye icyo cyapa cyanditseho ngo Kigali Huye ariko mana Imana ni umutabazi abantu bari mu modoka baraseka cyane ati yewe nturagera ni kamembe mu mujyi hanyuma si Kigali uhageze gute ndababwira ati rero munyobore nge nubwa mbere ndi kujya I Kigali ariko ubwo ndi kukubwira ko imana yo mu ijuru ntigira amaranga mutima ngivuge ngo irakoresha bariya bari yibareke ni ukuvuga ngo imana isaha yawe igeze iragukoresha hanyuma nageze kamembe biba ngombwa ko nyine ntege I Kigali ngeze I Kigali dukora ivugabutumwa tugiye gutaha batwakirira muri hoteli yitwa Mariote hanyuma ndi umugabo wo guhamya ko Imana igira neza iyi hoteli rero nayinjiyemo kubera bwari ubwa mbere nkaza ndekereza ngo ngeze mu ijuru ko nabonaga ari ibintu bidasanzwe ndi umugabo wo guhamya Imana ko igira neza ndi umugabo wo guhamya ko Imana kitanga ndi umugabo wo guhamya Imana ko igira ikuri kagira naho ijyana Imana yankuye mu bwo buzima bubi inyinjiza mu bwo buzima bwo kugira nanjye aho nicara nkagira homba ubu gutyo umutware wanjye yarakijijwe ni umukozi w'Imana ndashima Yesu wampinduriye umutware bya bindi byose yabagamo ntakibibamo hanyuma ubu yongeye kujya mu ivugabutumwa ashyira ku igare akangeza ku modoka akambwira ati jya gukorera Imana yakumfashije cyagi ati iyo utaba ufite Yesu uba warashatse n'abandi bagabo ndashima Imana yo mu ijuru yankuye mwa buriya buzima nababwiye bubi ikaba yarampaye aho kuba ikaba yarampaye icyo kurya ikaba yarampaye icyo kwambara Imana yo mu ijuru nihabwe icyubahiro